Minisiteri y'ubuzima yongeye kwibutsa inihanangiriza bamwe mu banyarwanda cyangwa se abaturarwanda usanga bategereza kurembera mu rugo kandi babonye ibimenyetso mbere ntibahamagare ku murongo washyizweho w'114 kugira ngo babe basuzumwa cyangwa se ngo harebwe niba bataba banduye coronavirus. Ibi minisitiri w'ubuzima Dr. Ngamije Daniel abitangaje nyuma yaho umwe mu bagaragaye yaramaze igihe akaza guhamagara ari uko yarembye ndetse bikaza kugaragara ko yari anafite akabari apimira iwe mu rugo inzoga kandi bibujijwe. Amakuru ko muri ibi bihe hari abantu bagitinyuka bagakora iminsi mikuru ya anniversaire bagahuza abantu mu ngo zabo byirwihishwa, hari abantu bagifite utubari cyangwa se aho banywera mu ngo. Umurwayi twaraye dufashe uyu mugoroba ushize twamusanze asanzwe afite n'akabari mu rugo iwe yakira abantu benshi, ntabwo ari ibintu bikwiye kuko muri urwo ruvunge rw'abantu bahaza nta nubwo biragoye kumenya n'umuntu wamwanduje. Ikiriho nuko yatabaje amaze iminsi arwaye, kandi tuhora tubwira abantu ngo niba ufite ibimenyetso bivuge hakiri kare hamagara 114 tugusuzume tukwiteho, utagombye gutegereza kuremba kugira ngo ubone guhamagaza inzego z'ubuzima. Yo rero hari abashyira mu bikorwa ingamba ariko hari abakunda kunanirana, turongiye kubashishikariza kwitandukanya n'imico nk'iyo ngiyo kuko iragushyira mu kaga, irashyira mu kaga umuryango wawe n'umuryango nyarwanda muri rusange. Minisitiri w'ubuzima atangaje ibi mu gihe hari n'abaturage cyakora iyo bamaze kubona izi ngamba zikakaye cyangwa se hari abamaze kugaragarwaho n'ibi bimenyetso nabo bifuza noneho ngo kuba bakwegerwa bagapimwa vuba na bwangu. Urugero n'abaganiriye na BTN TV baturiye mu Gatenga. Aha mu Gatenga niho minisitiri w'ubuzima yavugaga hagaragaye umwe mu barwayi wari ufite akabari iwe mu rugo ndetse bikaba binakekwa ko ashobora kuba yaranduje abantu benshi. Iyo unyuze kandi muri ibi bice byo mu Gatenga hafi y'ibiro by'umurenge usanga inzego zishinzwe umutekano zihagose mu rwego rwo kugira ngo hatagira abafa cyangwa se abajya muri izi ngo kuko ngo abenshi bahise bashyirwa mu kato. Aba baturage twaganiriye batuye mu murenge wa Kicukiro ariko bahana imbibi neza neza n'uyu wa Gatenga, baravuga ko ngo nabo ngo bajyaga kwahahira ubu bakaba batakemererwe, bityo ngo kuba ngo barahasirisimbye cyangwa se barahagiye kenshi muri aka gace ariho bahera bavuga ko ngo nabo bakagombye kuba basuzumwa. Aba nibo twaganiriye natubwira ko amasibo abiri ari yari mu kato mu murenge wa Gatenga akagari bahagaritse amasibo abiri cyangwa umudugudu wose ni amasibo. Amasibo abiri niyo bashyizeho ngo nyine bashyizeho bariyeri umuntu yemere kuhagera. Dutuyemo hano hakuno ariko nta nubwo twemere kuhagera no kwahahira baduhagaritse na murongera kuhahahira. Bababwira ko ari impamvu yuko bahakuye umuturage wanduye coronavirus, dukora ubuvugizi bakaza kadutuma twese. Wote muwe mudugudu batuye umudugudu w'iriva umurenge wa Kicukiro twe turi hano hakuno ko ni hari hakuno hari abantu bazanye gusakura tubana imbibi afite abapangayi benshi urukumva ko bakomeje kujya bagendagenda bya bikibazo nuko ngo bari abantu babagumisha imbukato datumenye babishyira natwe badupime tumenye uko twakwirinda byatanduza natwe abandi mwe ntimwakwishyira umukato se. None se ubundi abantu bahagaritse ngo tugereyo ariko tukaba tubasha kugera ahandi ibyo si ikibazo badupima basanga turwaye kurusha mukaka ariko twebwe bibaye byiza bakaba hari abandi muganira ariko bo bakakubwira ko ngo ikibazo kiri no ku bayobozi b'inzego z'ibanze kuko ngo nta buryo umuntu ashobora kwandura gutya cyangwa se ngo ashobore gushyira akabari mu rugo inzego z'ibanze zitabizi. Nakagombye kubazwa ubuyobozi bw'aho yari kuko ntabwo yabikoraga mu rugo. Ibyo aribyo byose bari babizi nta kintu cyabera mu mudugudu ngo nanirwe kukiyobera muri make icyozi ku nzego z'ibanze gute none se niba umuntu acuruje inzoga mu gipangu na mudugudu akajya kuyinywerayo urumva atari ikibazo. Mu buryo buba bugoranye kugira ngo ubone amakuru muri aka gace hagati ariko minisitiri w'ubuzima Dr. Ngamije akomeje gusaba abaturarwanda by'umwihariko kurushaho kubahiriza amabwiriza n'amategeko barashyizweho kuko ngo bamwe ngo usanga baragize bandi bindeba. Nuko twagumya gushyira mu bikorwa amabwiriza twahawe yo kwirinda kujya aho abantu benshi bari kuramukanya bitari kujya ahantu bitari ngombwa no kuguma mu rugo gukaraba ndetse tukanongeraho rero kwambara udupfukamunwa cyangwa se udupfuka umunwa n'amazuru nk'uko mwabibonye mwabonye ko nanjye naje nkambaye. Aka kantu ni akantu gafasha mu gutuma umunyarwanda cyangwa se umuntu ukambaye atanduza abo bari kumwe
ndetse nawe atanduzwa nawo bahuye. Baturage bakomeje kwibutswa izi ngamba zose mu gihe iminsi yo kuguma mu rugo ndetse no kubahiriza amabwiriza mu buryo bw'umwihariko yashyizweho yarwo kugeza ku itariki ya 30 z'uku kwezi. Ari nabwo bamwe mu baturage bamuganiriye bakubwira ko aba bantu aribo ngo bakomeza kubashyira mu kaga, nabo ngo nta kuntu wakwimvisha ko abarwayi bakomeza kugaragara gutya ubundi ngo izitariki zizubahirizwe. Celestin Ayirusha Maboko, BTN TV.